Nguye mu matsa. Kugwa mu matsa. Uyu mugani umuntu awuca iyo yari agiye kugererwa atya n'atya, hirya no hino batangira kubihwihwisa akavuka, nibwo agira ati nguye mu matsa. Wadukanywe na Rugaju rwa Mutimbo wari umutoni wa Gahindiro ahagana mu mwaka w'1800. Gahindiro amaze kwima yatonesheje Rugaju, dore ko bombi bari barabanye kuva mu bwana, barareranwe barakurana, birirwa hamwe barara hamwe, ndetse no mu ishyingirwa ibwami babashyingirira rimwe. Rugaju amaze kurongora Gahindiro amuha umunani w'akatsi ko hepfo no haruguru y'inzira, ni ukuvuga igice cy'inka z'i Rwanda. Aba umutoni w'akadasohoka kwa Gahindiro, u Rwanda rwose ruramuyoboka kubera ubwo butoni bwe bw'akadasohoka. Rugaju yari afite mugenzi we bangana urunuka witwa Ruhwenya, niwe watumye Rugaju atagabana inka Semugaza yanyaze i Bunyabungo, Ikunge n'Inyenyeri. Uwo Ruhwenya Gahindiro yari yaramugabiye kumwicara hagati y'amaguru. Aho Gahindiro atetse, ni ukuvuga yicaye hose, Ruhwenya akamwicara hagati y'amaguru. Aho Semugaza amariye koherereza Gahindiro Ikunge n'Inyenyeri, Gahindiro ashaka kuziha Rugaju, ariko yicirwa na Ruhwenya ntiyazigabana. Nibwo Rugaju yabwiraga Gahindiro ati nyagasani, si wowe nzize, nzize imbwa yo mu maguru. Nuko Ruhwenya aguma kwangana na Rugaju afatanije n'undi mugabo witwaga Bituganyi. Uwo ni we wahaye Rugaju umutsima uvugishije amaganga, ubwo Rugaju avuze ati uno mutsima wo kwa Bituganyi ni impingane. Rugaju rero akomeza kwangana n'abo bagabo bombi. Bukeye ibwami bakura Gicurasi. Ubwo Gahindiro yari i Murinja, Muyira ho muri Butare. Ibirori byo gukura Gicurasi biba byinshi kandi byiza. Bigeze nijoro barara inkera. Abatware bahiga inka n'amapfizi. Bigeze hagati bakajya bavuga bati naka afite imfizi nziza. Gahindiro akamubwira ati uzayintize. Bakomeza kubigira batyo, bigeze kuri Rugaju batinya kuvuga ko afite imfizi nziza, ahubwo bahimba amageza yo kumushuka bati Rugaju atsamo uwo wegereye umuriro. Rugaju yunamye acyatsa, bakora mu ivu biraba ku gahanga, bashyira intoki ebyiri hejuru bereka Gahindiro. Rugaju amaze kwatsa, Gahindiro ati Rugaju ujya kuntiza imfizi yawe y'urwasha itereye amahembe hejuru. Ubwo arakurikiza ryavu abahungu birabye hagati y'amaso. Rugaju ahera ko amenya ibyo ari byo, asubiza mu mvugo ye ya gitoni ati niyo Semukanya nguye mu matsa. Abari aho baraseka kubera ko Rugaju ari umuhanga w'amarenga. Nuko kuva ubwo iyo mvugo ikwira u Rwanda bihinduka umugani. Ubwo Rugaju abwira Gahindiro ngo nguye mu matsa, yamubwiraga ko iyo mfizi yayimenye igihe abahungu bamushukaga ngo yatsemo babone urwaho rwo kuyimumenyesha. Kugwa mu matsa bivuga kuvukishwa n'imvugo ya rubanda, kuzira akagambane.